hari ku cyumweru mu gitondo, cyari icyumweru kibanziriza ko umwaka urangira. Umuryango wa Adams warimo witegura kugira ngo ujye mu rugendo, washakaga kugana aho bita Uguruta. Uyu mugabo Adams yari afite umugore witwaga Titi, ndetse bari bafite abana batatu, bari bafite Paul, Anita ndetse n'umwana mutoya Junior. Aba bana bose bari bishimye kubera ko bari bagiye gutemberera mu cyaro. Uguruta hari mu rugo aho papa wabo Adams yari yaravukiye. Nuko uwo munsi ku cyumweru, ubwo amasengesho amateraniro yari yarangiye, buri wese ari gutaha, nuko pastor arangije ahamagara Adams, aramubwira ati brother Adams, buretse gatoya tuvugane. Nuko Adams arangije arahagarara. Uyu mugabo pastor yitwaga Ezekiel, nuko arangije aramubwira ati nshaka kukubwira ijwi ry'Imana icyo rimbwiye. Nuko nyuma rero yahise afata Adams, arangije yamushyira ku ruhande, arangije aramubwira ati brother Adams, ndi kubona wowe n'umuryango wawe mu rugendo, nubona bwije uhagarare uruhuke, ntutware imodoka nijoro, umuhanda ushobora kuba urimo ingorane. Ariko Adams ntabwo yabyumvise. Nuko arangije aramubwira ati pastor urakoze, turaza kwitonda. Ari Adams ari Titi umugore we basuzuguye ibyo pasiteri yababwiye. Nuko Titi umugore we arangije aramubwira ati ntabwo ari amasengesho aturinda, igihe cyose dufashe urugendo rwacu twabishyira mu maboko y'Imana, nta kintu na kimwe gishobora kuba. Nuko iminsi 3 yarashize. Nuko Adams arangije atwara imodoka ye ayijyana mu garaje, ayishyira umugabo bita Baba Suleimani. Uyu mugabo Baba Suleimani akaba yari umugabo w'umuyisilamu kandi wubahwa muri iyo community yaho ngaho. Nuko arangije akibona iyi modoka ya Adams, nuko arangije aramubaza ati Adams, ugiye mu cyaro kwizihiza umwaka mushya? Nuko Adams arangije aramubwira ati yego baba. Nuko wa musaza Suleiman arangije aramubwira ati rero umva impanuro z'umusaza, nuramuka ubonye bwije uri mu nzira, uhagarara aho ugeze, uruhuke, utangire urugendo nanone mu gitondo. Ndi kubona hari ibintu bidasanzwe mu rugendo rwawe. Nuko Adams arangije aramusubiza ngo inshallah turaza kumera neza, urakoze cyane baba. Icyo gihe Titi nawe yari yagiye mu isoko kugira ibyo agura, ibyo ahaha. Nuko ubwo yari agiye kuva mu isoko arangije guhaha, arangije abona umumama wari wicaye hafi ye, amubona arimo aterura igitebo kiremereye cyane. Nuko Titi arangije afata wa mukecuru, afata cya gitebo cye aramutwaza. Nuko wa mukecuru arangije arahagarara, arangije yitegereza uyu mugore Titi, arangije aramubwira ati mukobwa wanjye, ukoze neza kumfasha, rero reka nanjye nguhe impanuro, ntuwigere ukora urugendo nijoro. Nuko wa mukecuru arangije aramubwira ngo nubwo twebwe dusenga, ariko Imana nayo yaduhaye ubwenge kugira ngo duhitemo ikibi n'icyiza. Nuko Titi arangije araseka, arangije aramubwira ngo urakoze mama, turaza kumera neza, twasenze. Nuko wa mukecuru arangije azunguza umutwe. Nuko arangije aramubwira ngo ufite amatwi ugomba kumva. Nuko Titi yahise ava aho ngaho, ariko muri we agenda yivugisha ngo nta kintu na kimwe kiri bube. Nuko aba bose uko ari babiri, Adams ndetse n'umugore we, bari bahanuwe n'abantu bose batatu. Bari bahanuwe na wa musaza Suleiman, bari bahanuwe na pasiteri, ndetse bari bahanuriwe n'uriya mukecuru. Ariko umuryango wa Adams wari ufite umutima wuzuye ukwizera. Ibyo bintu byose bahanuriwe, ibyo bintu byose bari baburiwe, babishyize ku ruhande. Ahangaha rero urugendo rwabo rwari rutangiye, kandi imbere yabo hari ibanga ubungubu batabashaga kubona. Nuko bwarakeye rero mu gitondo izuba ribyuka rirasa. Nuko ahangaha umuryango wa Adam wari witeguye gutangira urugendo. Imodoka bari bayipakiye buri kimwe cyose. Nuko Adam arangije we n'umuryango we barasenga. Nuko arangije aravuga ati nyagasani, uturinde muri uru rugendo kandi utugeze amahoro muri Uguruta. Nuko famiye yose irangije irasubiza iti amen. Nuko ubwo bari basoje gusenga,
Adams yahise agenda yicara mu modoka kuko ari we wari ugiye gutwara, naho umugore we Titi nawe amwicara iruhande, nuko Paul, Anita na Junior nabo bari bicaye inyuma. Abana bari bishimye cyane bagenda bakina mu modoka, bishimiye ko bagiye gukora trip, bagiye gutembera. Nuko urugendo rwaratangiye rero baragenda. Urugendo rwari rwiza cyane ubwo bagendaga baca mu tuvirage tumwe na tumwe, abana baho bagasohoka bakabapepera bakabasuhuza. Abana bishimiye uru rugendo cyane, bagendaga baca ku migezi itandukanye myiza cyane ku buryo uru rugendo bari barwishimiye. Nuko rero hashize akanya bahise bagera ku kagi gatoya. Aka kagi kakaba karimo amacumbi atandukanye. Arangije aravuga ati ndakeka hano ari ahantu heza dushobora guhagarara tukarara, noneho tugatangira urugendo mu gitondo. Ibi ngibi yabivuze ijwi rye risa nkaho riri calm, ariko mu bwonko bwe arimo yibuka ibyo yagiye abwirwa, ibyo bagiye bamuburira. Ahangaha noneho Titi umugore we yahise arakara, nuko arangije abwira umugabo ati ese ni ukubera iki tugomba guhagarara? Twebwe twasenze, Imana iri kumwe natwe. Ese uratekereza yuko Imana iri bureke ikibi kikaza kikatwataka? Nuko Mr Adams arangije aramubwira ati ariko impanuro twahawe. Ariko muri ako kanya Titi arangije ahita amuvugiramo. Nuko arangije aramubwira ati ibyo bintu byose by'impanuro ndetse no kwerekwa ntago biruta amasengesho. Reka dukomeze tugende nta kibazo, umuhanda umeze neza kandi twebwe turinzwe n'amaraso ya Yesu. Nuko aya magambo uyu mugore yamubwiye yatumye uno mugabo apfa kubyemera, ariko abyemera atabyemeye. Noneho akandagira accelerateri arakomeza. Umuhanda barimo bagenda wari umuhanda w'ishyamba ndetse wari uri mu mwijima mwinshi cyane. Ahangaha uko bari kugenda umuhanda wari ucecetse cyane, nta modoka n'imwe yari iri gucaracara aho ngaho. Nuko abana bagezeho barasinzira. Titi umugore wa Adams nawe yaricaye aho ngaho afite ukwizera ko yasenze Imana nta kintu kiri bubabeho. Ariko Mr Adams we yari abizi neza ko yakoze amakosa, yari abizi neza yuko yahanuwe kandi ibyo yahanuwe yakagombye kubyubahiriza. Nuko rero barakomeje muri iryo joro bakomeza urugendo. Nuko ubwo barimo bakomeza bagenda bagiye kumva bumva ngo bagiye kumva bumva ikintu kimeze nk'inkuba ikubise. Nuko Adams arangije abaza umugore we ati ibyo byari iki? What was that? Muri ako kanya imodoka yatangiye noneho kuzenguruka umuhanda ijya iburyo igaruka ibumoso nkaho itwawe n'umuntu w'umusinzi. Titi ubwoba buramwica atangira gufata intebe yari yicayeho. Adams arangije aravuga ati nipine. Mr Adams yagerageje gukontorora imodoka ye ariko byari byarangiye. Nuko imodoka rero yatangiye kubura control, irangije irenga umuhanda. Nuko irangije yinjira mu biti mu ishyamba, yinjira mu ishyamba. Imodoka ikigera aho ngaho hasi buri kimwe cyose cyagicecetse aho ngaho. Imodoka yarazimye. Titi ntabwo yavugaga, abana ntabwo bavugaga, ndetse na papa wa Adams ntabwo yavugaga. Nuko mu gitondo cyakurikiyeho muri ka gacyaro okuruta aho bari bagiye, nuko umuryango wa Adams warimo witegura ibirori byo kwinjira mu mwaka mushya. Ahangaha bari bishimiye buri umwe wese kubera ko umwaka wari urangiye, barimo bitegura kwinjira mu mwaka wundi mushyashya. Ariko ubwo barimo bakomeza kwitegura hari ikintu kidasanzwe cyabaye. Muri ako kanya umuryango wa Adams wageze aho ngaho. Nuko bakihagera Adams arangije ava mu modoka aseka cyane, isura ye yuzuye ibyishimo cyane. Nuko Titi nawe yarari inyuma ye. Mugereye hano igihe. Ubu ngubu ni nyirarume wabo wari uri kubivuga, ndetse yahise atambuka arabahobera. Nuko arangije ahobera Mr Adams amukomanga mu mugongo. Nuko arangije aramubwira ati karibu murakaza neza. Abana bahise bava mu modoka baterura ibikapu byabo birukanka bajya kwa sekuru bajya kumusuhuza. Nuko
umuryango rero wahise uterana aho ngaho ako kanya, nuko abantu bose baraza batangira kubasuhuza, ndetse Titi atangira gutanga impano yari yazanye, ndetse Mr Adams nawe yicarana n'umukuru wa voyage, batangira kuganira ndetse barishima baraseka. Ariko aba baturage bari barahangara ikintu batari bazi, nuko abantu bari bari kwishimana nabo bari bamaze gukora agisida, ahubwo bari abazimu babo bihinduye abantu. Nuko bigeze nimugoroba abantu bakubita ingoma, barahageze batangira gukubita ingoma, abantu barabyina baranezerwa. Umuryango wa Adams warishimye cyane, wishimira kubana n'aba bantu, batangira kubyina babyina izi ngoma. Wa mugabo wa Adams yatangira ndetse nawe gukoma ingoma, abana nabo batangira kubyina babyinana n'ababyara babo. Ubwo rero iryo joro bakomeje kwishima cyane, barasangira, batangira gutera story, batangira guterana udukuru, barishima baraseka cyane. Kuri buri umwe wese aha ngaha babonaga ari wa muryango wa Adams, wa muryango uhora wishimye, wa muryango uhora ufite urukundo rwo gusabana. Nuko rero nyuma y'ibyumweru bibiri ya village ya Ukuruta, buri wese yari yasubiye mu mirimo, ibintu byahindutse ibintu bisanzwe. Isoko naryo ryari ryatangiye gukora nk'ibisanzwe, abana bari gukina mu muhanda nk'uko basanzwe bakinamo. Nuko umugoroba umwe umusore uturuka mu mujyi wari wegeranye na Ukuruta agaragara aho ngaho. Uyu musore yagaragaye aho ngaho atambuka yihuta, azanye amakuru. Arangije arabwira ati muri aka gace habaye agisida. Arangije aravuga ati imodoka twayisanze ahantu mu bihuru, imodoka yari yangiritse cyane, abantu bari bayirimo imbere ntabwo bigeze barokoka, bose barapfuye. Nuko umukuru wa village aho ngaho atangira kugira ubwoba. Nuko arangije aramubaza ati ese iyo modoka ari iyande? Nuko arangije arababwira ati iyo modoka ni ya Mr Adams ndetse n'umuryango we. Aha ngaha buri umwe wese yatangiye kurakara, batangira kurakarira wa musore, baramubwira ati ibyo bintu by'ubugoryi uri kuvuga ni ibiki? Ese ni gute ushobora kuza uvuga ibintu nk'ibyo ngibyo hano? Umuryango wa Adams wari uri aha ngaha uri kumwe natwe, turimo dusoza umwaka, twarababonye, twasangiye nabo, twaganiriye nabo, twabyinanye nabo. Barangije babwira uyu musore bati urimo urakora amakosa akomeye cyane. Nuko wa musore arangije azunguza umutwe, arangije arababwira ati ibyo mbabwira ni ukuri, imodoka iracyari hariya mu bihuru, buri kimwe cyose kiracyahari, ndetse na Bibiliya ya Adams yasanzweyo. Buri umwe wese wari uri aho ngaho yahise aceceka muri ako kanya, ubwonko bwabo butangira gutekereza ibintu byinshi. Baravuga ati ntabwo bishoboka, kandi koko byarumvikanaga, bari barasangiye n'umuryango wa Adams, barabiboneye n'amaso yabo. Nuko inkuru rero yahise itangira gusakara aho ngaho, bakibaza bati ese nimba aba bantu barapfuye, none ninde wari uri kumwe natwe igihe twarimo twishimira umwaka mushyashya? Nuko abayobozi ndetse n'akandi kagurupe k'abantu bafashe umwanzuro w'uko bagomba kugenda bakajya kureba aho agisida yabereye. Nuko barazindutse mu gitondo, baragenda n'amaguru, bagenda umuhanda muremure cyane kugira ngo bajye kugerera aho agisida yabereye, barebe nimba kuko ibyo bintu bivugwa ari byo. Urugendo rwari rucecetse cyane, ndetse buri ntambwe bateraga yabaga yuzuye ubwoba ndetse n'urujijo. Ubwo bageraga aho agisida yabereye, imitima yabo yose yabavuyemo. Aho ngaho mu byatsi, aho ngaho mu bihuru, bagiye kubona babona imodoka y'umuryango wa Adams. Imodoka yari yangiritse cyane, inzugi zashwanyutse, buri kimwe cyose cyangiritse bimeze nk'aho yahiye. Aho ngaho hasi hose babonaga imyenda y'abana, ibikapu, imyenda n'ibindi byose bari bapakinze, byose byari biri aho ngaho. Nuko umwe mu bayobozi arangije atera intambwe, arangije aterura igitabo kimwe cyari kiri aho hasi. Noneho agiteruye asanga ni Bibiliya, ndetse iyo Bibiliya yari yanditseho izina rya Adams kuri paje ya mbere. Nuko aho ngaho bahise babona ukuri. Nuko umwe muri barangije avuga ati ibi bintu nibyo, bapfiriye aha ngaha. Nuko undi muyobozi muri bo arangije abaza afite ubwoba ati none ninde wari kumwe natwe? Ese ninde wari uri kubyinana natwe? Ibi bintu byabateye ubwoba cyane, bahise bagira ubwoba. Umuryango wa Adams wari uri kubyinana nabo, wari gucelebratingana nabo, ntabwo wari uriho, wari warapfuye. Ibintu byose bakoranye
uko babyinanaga, basangiraga, bishimanaga, byose byari ibintu byo mu mwuka. Ahangaha barimo babasura bwa nyuma. Ahangaha village yose yatangajwe no kumva ibi bintu ndetse no kumenya ukuri kw'ibi bintu. Nyuma y'iyo minsi ntago umuryango wa Adams wongeye kugaragara. Iyi nkuru rero muri aka gace ka Okuruta yabaye inkuru idasanzwe, yagiye ivugwa ukwezi, imyaka n'imyaka. Abantu bavugaga iyi nkuru ndetse bakavuga ku bijyanye na za mpanuro 3, arizo mpanuro umuryango wa Adams wabashije gusuzugura. Amagambo ya pastor, amagambo ya Suleiman ndetse n'amagambo ya mukecuru. Amasengesho afite imbaraga. Ahangaha ni umuyobozi wa village wari kuvuga, ariko ubwenge ndetse no kubaha ni byiza cyane kurushaho. Numba Imana ituburiye, tugomba kumva ukwizera kudafite ubwenge gushobora kukujyana mu kibi. Guhera uwo mwaka nta muntu n'umwe muri Okuruta wagendaga nijoro, ndetse aho ngaho muri Okuruta bakomeje kwigisha iyo nkuru abana babo, ndetse abana nabo bakigisha abana babo. Babigishaga ibijyanye no kubaha, ariko ukubahira mu kwizera. Iyi nkuru y'umuryango wa Adams yabaye inkuru yarebaga buri umwe wese. Icyigisho cyari kimwe: amasengesho afite imbaraga, ariko kubaha niko kwiza kurusha igitambo. Imana ituburira ibicishije mu bantu. Igihe rero utitaye ku byo bakuburiye, uko wasenga kose, byanze bikunze uzagira ingaruka. Nizere ko rero inshuti bavandimwe mwakunze iyi nkuru. Nizere yuko hari ikintu ihinduye muri mwebwe mu kwizera kwanyu, ndetse no mu byo mwakoraga, ndetse no mu buryo mwatekerezagamo. Amasengesho ni meza kandi afite imbaraga, ariko ukubaha no kubahiriza ni byiza kurusha ibitambo. Wakoze rero gufata umwanya wawe ukabana nanjye kuva ku itangiriro kugera ku iherezo ry'iyi nkuru. Ndagusezeranya yuko nzajya nguha inkuru zimeze neza, nzajya nguha inkuru zikwigisha, inkuru kandi uzajya ukunda kandi zigahindura ikintu mu buzima bwawe bwa buri munsi. Nta kintu gikomeye ndi bugusabe, ndagusaba ko washyira itafari kuri iyi channel kugira ngo izi nkuru nazo zijye zigera ku bantu benshi, zijye zigera muri society, zijye zigera kuri rubanda nyamwinshi. Icyo ukora wowe, nimba warakoze subscribe, jya muri comment section umbwire ese niki nakuraho, niki nakongeraho, ese inkuru urazikunda, ese inkuru hari icyo zigufasha. Ikindi cya kabiri, kana like ukunde iyi nkuru. Ikindi cya gatatu, fata iyi linki uyisharinge. Ushobora kuyisharinga kuri sitati ya WhatsApp, ushobora kuyisharinga muri group, ushobora kuyisharinga muri group ya famille, ushobora kuyisharinga kure hose hashoboka. Wowe rero mushyashya, icyo uri bukore gusa ni ukureba ahantu hatukura ugakanda ahantu handitse subscribe, ndetse ugakanda no kunzongera kugira ngo igihe cyose nshyizeho indi nkuru ujye ubona ubutumwa bugufi. God bless you. Ciao ciao.